Bakubitemo ije. Eh? Oh, eh? Bakubitemo ije. Eh, eh? Oh, doko oya. Bakubitemo ije. Ah, kubita uyu nguyu yanza kujya guca icyari. Kubita uyu nguyu yakunywereye inzoga. Oya, ntayo yanyweye. Nta mpe nyoko wamaye ngasomaho. Nta mwana ndaha ku nzoga. Inzoga niyo umusaza n'umukecuru. None se njyewe si Ubwo abana ntimunywe inzoga, mujye murya ibiryo, munywe amazi. Amazi se njye nzanywa amazi narohamye. Ndanywa amazi se kubera iki kandi? Mudanywa mu kabindi yavomwe, bashyize mu kabindi muvomwe. Wagiye wowe wagiye guca icyari, ubundi njyewe nyoko Genda akanywa. kubera iki? Mukore. Wowe uhaze. Inzoga ufite ni iyawe? Hmm? Inzoga ufite ni iyawe? Inzoga. Wayikuye isi yanjye watwaye waje kunywa. Nimujya murya ibiryo, ariko akagage kanjye mukihore ngaho mbishaga n'iki? Se wambaye nkasomaho ko inzoga ari iya mukecuru? Wanywa iki? Wambaye nkasomaho. Usoma hose, inzoga si iz'abatoya. Inzoga si iz'abatoya se kuki wowe urimo ye? Kujya guca icyari uraza kunywa inzoga, inzoga uzi ko ari iz'abatoya. Sibase ndijya guca icyari se wowe wakoze iki? Kandi nagutimba jya guca icyarire kandi nta Nina akagenda se wowe uhaze ikigage, urabura kujya guca icyari ngo nijye kujya guca icyari? Nawe ushaka kunywa ikigage. Natakinywa se urabona nandangiye? Jya umenya ngo inzoga si iz'abato. Wowe se urimo urashyira mu mwobo aho ngaho, urimo ushyira se mu nda, njyewe uyimaye? Nshyira mu mwobo, ndashyira mu nda. None se ujya kuki utanga ngo ushyire mu nda nyine? Uri umwana, ntabwo wowe unywa inzoga, unywa inzoga nkandi. Umwana se wowe uri igiki? Nzibase. Inzibe. Nereka ahubwo nisomere iyo Kandi nzoga se ya mukecuru. Niba ari iya mukecuru se niwe urimo uyinywa se? Urimo urinywera ngo yungo none ngo birangire ngo ujye kwanga. Njye nshinzwe igikoni se? Ibyo se birandeba? Birareba ndi, birareba wowe ushaka kurya uranywera inzoga nkandi. Inzoga yawe se wowe mereza kuri iyo nzoga nisomere, sindimo ndanakwinginga, iyo nzoga ni iyawe wowe. Nakubwiye ngo inzoga ntabwo ari iz'abatoya. Zibase, inzoga se z'abatoya se kubera iki batazinywa? Sindabashyira muri ako kaburi muyishyiramo. Ntukanywe inzoga, jya uziharira twe dukuze kugira ngo tuzinywe nk'abantu bakuze nyine. Unywa inzoga nkandi Muba wowe. murimo mushyira mu daso, muba murimo mushyira he? Jya kunywa igikoma, bagenda bagutekera igikoma. Zibase, kuki wowe utakinywa se? Nanjye ndashaka kuri iyo nzoga ngo Umugabo nkanjye w'ubwanwa nkanywa igikoma njyewe? Nanjye nkumva icyo mwandushije, kuki se njyewe nanywa igikoma? Arararara. Kuki njyewe Umwana nkawe agafata intango nk'iyi akayinywaho, akayinywaho. Atayinywaho se? Nkongera nkayinywaho njyewe. Kubera iki? Kubera iki? Kubera iki nyine? Kubera ko waba unsuzuguye, wazanamenyera. Bagusuzuguye se iyo nzoga niyo yaba itumye bagusuzugura? Ariko se nguye ku kagori? Ni akagori ishaka, ndashaka ku nzoga. Ah, inzoga yo byihore nayo naguhada, uranywa inzoga wazansuzugura, zawe ko uzanye inzoga n'umuntu nkanjye. Inzoga njye ndashaka ku nzoga aba ariyo soma, ikigori se ndagishaka. Ako ubundi aka kana nkagire gutera wowe, kuki utagiye guca icyarire? Ubundi jya guca icyarire. Wowe genda cyangwa ugomeze wicare aho ngaho. Mu kanya baragutiyura. Wagira ngo ayo bakuzigikiye aho ngaho, wahagurutse aho ngaho. Uriya murapfa iki? Uriya murapfa iki? Yanze kujya guca icyarire. None ikintu mupfa ni igiki? Namubwiye kujya guca icyarire yabyanze. None se ko mbona iyi nzoga ufite ni iyawe? Hmm? Iyi nzoga ufite ni iyawe? Inzoga. Wayikuye isi yanjye watwaye waje kunywa. Mwebwe murahinga, murarya n'ibyo bigori, yewe simbiri mufate inzoga yanjye muyinywe, muyinywa nkande ko ari intunga ndarya ibiryo, yewe nta biryo ndya, ntungwa n'agakora namwe ngo mujye mukanywa. Nasomyeho gakeya. Ariko wayinyweye agake, ntiwagomba kugasomaho. Nimujya murya ibiryo, ariko akagage kanjye mukihore ngaho mbisana n'iki, mbisa nicaye. None se nawe wa mukobwa uriwe urashaka iki? Ndashaka ku nzoga mukecuru. Oya, inzoga niyo umukecuru, abana. Nanirwa kujya guca icyarire. Wese wagiye. Icyariro urajya urya, ibiryo birahari, ibiryo birahari mu nkono. Namuhaye ibigori yabyanze. Yenda. Ibyo bigori se urimo uhekenya wagira ngo ni ifuku irimo ihekenya Inzoga niyo ibijumba. yanjye. Mbonyemo ifuku. Nkubonyemo ifu, wowe urenze n'ifuku, wagira ngo ni ifuku irimo ihekenya ibijumba wowe. Ntabwo Wagiye nta bana guca bagira mwinatongana, ndabakubita. Nikajya guca icyarire. Tonganya mukuru wawe, wowe uri mutoya, niba akubwiye ati genda wowe wahire, nanjye ndavuyeyo, genda wimutonganya, atonganya mukuru wawe. Nakabwiye kajya guca icyarire. Ngwino tujya guca icyarire, genda, kubera iki njyenyine? Oya, ntimujyane, ijyane. Genda jya guca icyarire. Ijyane iyo Jya guca icyarire. yavuyeyo. Genda urarya uje, nutajya nturya. Ariko iyo Ukajya guca icyari reka wowe ntabwo ushobora kujya guca icyari. Akabwira kujya guca icyari reka kazamura umwe wagiye guca icyari wowe ubona. Genda se kubera iki? Usiga umuntu w'umusaza yicaye ahangaha ngo ngiye guca icyarire. Utajyayo. Nuzi kuvoma, nuzi gutora inkwi, ariko ngo ngusiga ahangaha ngo ngiye guca icyarire maze singe. Uzi imirimo nakoze utaravuka wowe, ariko kuva nakubonye ngomba kuruka ukajya ujya guca icyarire ukava ukajya kuvoma ndetse warangiza ukajya no gutashya. Kugira ngo bitagenda gute. Utaburara. Kandi twajya kujya nkabona niwe ufite isahani nini. Isahani nini yose ndi mukuru nyine. Uri mukuru kubera iki? Kubera iki? Kuko nkuruta. Wari bwigere wicara hano mu rugo nawe ngo utere agatebe nk'aka ngaka. Nyine uri mukuru ukabimenya yuko ari wowe wagomba kujya gukora. Ubuse ngiye ndinze kwitema wowe wicaye ahangaha wowe uhaze ikigage wagiye. Waba witema se wabaye wowe ko wagiye gutema icyari? Mwananze no kusomya ku nzoga none nibyo murimo mumbwira. Nakubwiye ngo inzoga si iz'abatoya. Ubundi nkawe nyogoko wamaye ngasoma. Ubundi wowe hano wigize Mwebwe umuntu ufite abana nta nzoga ijambo. ngomba kuba. Ako ajya amahero nyogoko nture anyambura ingofero njye anyambura ingofero yanjye njyewe njye anyambura ingofero anyambura ingofero njyewe Ibyateye ni ibiki? kanyambura ingofero njyewe kanyambura ingofero. Nataye Ibyateye kwambura. ni ibiki? Mwana ikigori cyanjye mpereza se Ndakugurira nyine. ikigori se. Amahero. Aho wahereye ujya se wabonaga yuko Arakwambura ingofero yarayikwambira. Aranyambura ingofero se. Umwana mutoya asuzugura umukuru. Nturebe ukuntu aba Abana nsuzugura kera aba nsuzugura wowe nigera uzi ko nkuruta. barubahanaga. uranduza. Ngomba kugutegeka. Abana bagatinya Undi ababyeyi babo, wowe abana nabo ugomba abandi kuntegeka bagatinya wowe bakuru ugasigara babo. wicaye njye None nkajya mu mirimo arakwambura ingofero njyenyine. akagutwara n'ikigori. Ikigori ni kamezi ikigori Nakugurira cyanjye. ikigori. Ntabwo ngo ngacimbureho kaka. Aho wahereye ujya se wabonaga yuko njye ntanze afite. Wanda wewe iyo ndagoshe nimbi kugira ngo wambure mukuru wawe. Ni kamezi ikigori cyanjye. Mu Ntacyo ikigori nguhaye. Ako ubundi Muri njye ikigori cye nanjye uyifata inzoga umuntu yanjye nkanjye nawubaha. njyewe ukankuramo ingofero ukuntu uba unsuzuguye unkuremo icyubahiro njyewe. Ntazajya igukura. Aragusuzuguye. Aransuzugura mwana. None se mpaguruke mbakubite? Ariko Mbakubite kusomya. mwese? Eh? Oh, eh? Mbakubite mwese? Eh? Eh? Oya. Mbakubite mwese? Kubita uyu nguyu yanza kujya guca icyari. Kubita uyu nguyu yakunywereye inzoga. Oya ntebe yanyweye. Nta nyogoko wamaye ngasomaho. Ah, mwana ndaha ku nzoga. Inzoga niyo umusaza n'umukecuru. Nonese njyewe si Abana ntimunywe inzoga mujye murya ibiryo munywa amazi. Amazi se njye ndanywa amazi narohamye. Ndanywa amazi se kubera iki kandi Muzanywa mu kabindi yavomwe. Bashyize mu kabindi muvomwe. wagiye wowe wagiye guca icyari ubundi njyewe Genda nyogoko kubera akanyakoza. iki? Mukore Wowe uhaze murye ikigage ibiryo wagiye. ariko ikigage ntacyo nzabaha. Kubera iki se? Akayoga nakumusaza n'umukecuru. Umusaza n'umukecuru njye se sinkutse. Inzoga si iz'abatoya kandi njye ndakuze mwana. Urakuze ariko nturashaje byo kunywa. Abanywa se abashaje nibo banywa gusa. Nibo banywa nyine. Ubwo ntaho wahereye unywa urimo urashyira mu mwobo ntiwahaze. Ngasomaho. Aho wahereye unywa ntabwo wahaze. Urabona tuno tuntu. Ndamira agatama kamwe. Oya dore urayi. Naho nanjye ntabwo. Najya guca icyari inzoga si iz'abantu. Iri mu byondo nawanze kujya guca icyari ushaka iki. Ziba ngeza guca icyari ngusize wicaye. Ntabwo wumva ko ukuntu aba arimo anuka kandi njye nzakazibura. Unzibura se uranziburisha iki? Icyo ni Inkoni. ikigage kikugezemo wowe. Ikigage cyakinyweye. Ikigage se wambonye nk'ikigage. Hari ikigage yanyweye. Se mwamuhaye gasome. Oya ntiyashomye nakimwambuye. Wakimwambuye se se. Umwana akagage. Ubundi wamaye ikigori cyane. Uko kimeze ntiyashomye. Uyimubeshye. Nyogoko name ikigori cyane. Niba udashaka akazi mukaba mudashaka akazi mwe mumbwire mbereke. Mbereke ikosora. Baragukosora ntabwo ubyumva baragukosora. Baragukosora wowe wambaye inzoga Mbereke y'abana. ikosora. Mujye Wambaye ikigori mukora. cyane. Murye muteke murye mukora. Ntiwahaze. Nahaze se wangabura. Aho wahereye ukijya ubu ngubu nuko utagihaze. Ikigori cyanganaga gutya ureba ahantu hose wakiriye. Nakiri icyanjye se ni icyawe. None bwo ari icyawe se ntiwowe ugifite. Wambaye ikigori nyogoko wansomeje. Oya. Sinshobora kugusomya. Ako nyogoko. Mwimbe aho yahereye ubu ngubu tuvuge ko atarahaga. Sinshobora kugusomya. None se yanama ikigori cyanjye ni ikigori cyanjye. Ntacyo nguhaye. Ni wamaye ikigori. Wahagurutse ugafata ukajya kwahira. Kare sinshobora kugusomya. Nugende Singusomya, cyangwa singusomya. ubireke ntabwo ndimo mwinginga. Singusomya Nta aka kayoga mbabazi ndimo nako ngusaba. umusaza n'umukecuru. Kandi njye iki nakidi wagiye guca icyari ubundi ni ikigori cyanjye kandi ugiye guca icyari. Ntaho ngiye Kandi none. n'ubwo yagenda no kuvoma. Kugira ngo Utagenda ujye guca bitagenda- icyarire ngo uvome ngo ujye ucanire inkono. Uyu munsi Atacana nturya, ateke. uyu munsi nturya ucana uteke. Uyu nguyu dore amaze kuba umusore. Umusore se Umusore- umusore niwe atakwiriye gukora. Iyo abyutse agaca icyarire nta kindi akora. Keretse yaramutse ahinga agahinga ahinguka akabika isuka akitemberera. Ariko umwari w'umukobwa uri mu rugo. Nakabwira ngo nikateke dore amasaha yo gusamura agiye kugera. Ubundi ko nari kujya kwahira ngo uze uteke urabona tutari Ujye ubimenya ko ari uburinganire n'ubwuzuzanye, ndajya guteka se wowe ugenda abasaza be kubyara. Na se na nyina none uramushiganya ngo mujyane mu cyaro yavuyeyo. Nyogokuru ntabwo avuye Uragira ngo kufira. asubireyo? Ntabwo avuye kufira imigozi ntabwo wabibonye. Niko uragira ngo asubireyo None se ajye kwahira mukecuru nawe wagiye uvuyeyo? umenya ko hari uburinganire n'ubwuzuzanye, wowe wagiye agateka ntabwo byashya se ngo tubike. Ariko Ubundi wumva kamere n'ikigori ntabigenewe cyane. Ntabigenewe Nta kugira ngo ajye ikigori guteka. cyane. Ntagenewe guteka nimwe mu bigenewe. Ntajya ateka. Ateke cyangwa abireke. Nudateka rero namwe ntimurya. Ariko ndamusomya gakeya nsoma gatama kamwe. Jyanako ndamusomya Sindasoma. gake ariko wowe singuha kuko wanze kujya guca icyarire ngo uze unateke. Nta nubwo inzoga ari iz'abatoya. Mama izo ngiye Ibishyimbo guteka. ntibihari oya we shinguha. Kubera icyo utanga. Wowe shinguha teka. Bamuteke wajya ugateka igikoma kw'ifi hari wajya Ibiryo ugateka birahari. Wowe wajya ukagiteka. Ibishyimbo mu nkono birimo. Induzi. Ibijumba birimo mu nkono wajya ukarya ibijumba uranywa ako kayoga k'umukecuru kubera. Numva nyogoko arimo ngo ngewe ngo nzajye nywa igikoma ngewe ubwo nywa igikoma kikajya mu bwanwa. Oya ntiwanywa igikoma. Iyo kigiye. Abagabo iyo mugeze igihe umusore iyo ageze igihe aba ari inyuma ya se bakagenda bagahinga bahinguka bakaza bakarya bamara kurya umusore akiyicarira akitemberera ishe nawe akiyicarira akinywera inzoga umusore Akitemberera se bivuze nijoro yuko akaza njyewe- asanga bashiki be batetse barura babagaburiye. Njyewe nzajya Umusore gukora imirimo yo mu rugo njyenyine. aba ari inyuma mu bitugu bya se ntagenewe kuvuga ngo arateka ubu se ajya gutora ibishyimbo ateke wicaye. Yicaye aha ngaha mu rugo. Ngaho reka kujya kwahira ugende uteke. Nabyo ntabyo. Aho uri umusore ugenewe kunywa inzoga yanjye ukayikuraho nayibitse ukayinywa. Nanyweho gakeya. Cyangwa wanyweye wayinyweye. Anyweho gake se yariya. Oya wayinyweye iyi ntiyari iyawe ntiwagombaga kuyinywa. Nansomyeho gakeya nyoko ahubwo manongere nsome. Oya ahubwo ndanagukubita. Nkubita. Kugira ngo uyinywe ujye ureka jyewe nguhe ariko we. Nyoko ureka nkubwire urumva icara hano nkubwire icara wumve utankubita urumva yewe buriya se nyine nayirebye inzoga nyine nawe urabizi pe inda rero sinzi ukuntu nyine nayinyweyeho nanjye ntabwo ari njyewe. Ntabwo ari hose neza. Tuzasubira kuyinywa. Nyine nsomeho ntabwo nzongera. Oya sinsubira kuguha nguhe wihaye wajya ukayiha ukayinywa. Iki kintu cyari cy'umutuye none dore nsanze ndayirimo ubu ndaguhanira ko wihaye kereka n'ujya unywa guhaye ariko dore wihaye ntaguhaye. Muhane ntihatazaza. Uzi si hose wowe biteye. Byose ni njyewe mbiteye se ni njyewe nayinyweye si wananyimye ngo soma. Nayisanganye uyu nguyu niwe nayisanganye nyine Wayigize ute? Winjiye usanga yayiteruye ariho aranywa. Winjiye mu nzu usanga yayiteruye arimo aranywa. Nyine njyewe sinzi ukuntu byagenze nyine nsanga nayinyweye. Usanga wayinyweye. Usanga wayinyweye. Undi akagiye guta cyane. Wayinyweye ubona bigutunguye. Wayinyweye ubona bigutunguye. Wazijya ngo wowe niwo babati. Ninzi buranywesha iki? Natanyogo. Ubundi iki ngiki cyuma kiraduhagarara hejuru. Ese ubundi mukecuru aba bari mu biki? Aba ngaba birakureba. Hariho barakayana. Uyu niho ndamubwira ngo ajye kwahira ngo ntajya kwahira ntiyariye ngo ntiyanyweye. Uyu nawe nkamubaza ntiwe wazindutse uragenda urahira utuye ibyatsi none waje unywera inzoga kandi ntayiguhaye. Ndiho ndamubaza icyatumye anywera inzoga. Uyu nawe nkamubaza igituma atajya kwahira. Reka mbanze ntura ubwatsi ndinaniriwe imvune zose ni njyewe zireba nta wundi mukora atamuranye. Ubu inka murabona zariye cyangwa ntabwo mugomba kuzigaburira reka nze ndebe. Wabibajije mushiki wawe se singo yahagaramye. Wowe sabe kubajije nkuko utabisubiza. Bisubiza se. Babwira kugaburira inka mukirirwa mutongana nkaho nta bwenge mugira. Sinirwa hano urabona hari yamenye. Akira mama rutabizane ko rwa Nzeyimana. Cyubahiro akira ukabyara. Nimwimpore. Amishoza mihigo n'inyana ya ngabo uraho rwiririza kwa nimugoroba. Yeee museke wabeye ishyamba batindi bamena ibanga wangeriwe. Uraho kibamba uraho sine dore inyana ya ngabo. Ngwino twigendagendere twigire bweramana kwa nyina wa nkuko. Kwigiriye abakobwa bakubitwa imitozo ba nyina bagakinga ibibero wangeri. Yeee, nzaragira amajyepfo amajyaruguru nzaragira abajapfa. Akaji none ukaba uri mu by'akagori n'akagage kanjye mwakanyweye wowe n'uwo mukobwa mushiki wawe mwanyweye, none ntabwo mwahaguruka ngo mujye gukora uriya shashe mukuru wanyu bituye. Arahanze urumva arimo arahangamura amahamba nk'uwahanzweho. Nanjye njya kubikora ntabitse. Ya mukecuru yanahinye Uriya rwose ni umugabo ndetse uriya ni ukora. Ni umugabo uhangamura amahamba nk'uwahanzweho. Reka wumve uko arimo aririmba inka, reka wumve uko arimo aririmba inka. Niho mwebwe muriho munyweye inzoga. Arataririmbira inka se urumva utagira ngo nawe niyo. Mwebwe muriho munyweye inzoga, reka wumve. Ariko se nyoko nawe uramuha? Ntamwoshe ntatuwe icyarire uriya ndamu. Ubundi buriya akamubwira uriya yasaze kera umva ibintu nk'ibintu Uriya arimo. ntiyashaje mwe kuri uriya ndamwumva neza. Hinga numve, hinga, hinga numve. Wagira ngo yahanzweho. Atari ko ngere myisomereho. Hinga numve. Wumve uriya muhungu wawe yarasatse uzabure kumuvuza. Mbese byarimo akora wabishobora? Watse ibyaho ngaho ugeze ndajya kuvuga biriya bintu Ariho byo guhangamura aravugira amahamba inka. nkaho nahanzweho. Zibase. Ninde uzi ubwo murahanze? Ya. Ariko se sha bimeze bite? Mwana wanjye Nawe se. iyo witoye ukajya guhangamura amahamba nk'uwahanzweho wasaze jya. Mwana wanjye se amakuru? Mukecuru ndarushye. Ndirirwa nahirira inka ndebera nk'iki kirumuna cyanjye ukuntu kiba cyabaye. Nsanze mutongana. Ubundi nkawe koko ubona amaherezo yawe azaba ayahe? Gahunda yawe ni ukwirirwa urya mu rugo wirirwa unywa nanjye nirirwa mvunika nibwatsi ninjye bureba icyarire ninjye kireba. Ubundi nkawe ubona koko pe kandi jyewe hari igihe nzaza rimwe nababaye tugaserera. Ya. Umunsi wabonye mpanganye nawe nzagukubita ayo matwi nzayamena. Ntunyumvira nyoko? Agasuzuguro usigaranye uratonganya mushiki Musanze nimereye wacu. neza. Wemereye neza. Uzira bimereye neza. Ndimo numva amajwi ambwira kuri mutongana na mushiki wacu n'inzoga y'umukecuru mwayinywe nabyutse njya kuyigura amafaranga yanjye. Wamwihoreye Nari se mfite 2000 muguriramo ikigage yinywera reba ibiceri bisigara. Ubu se aya mafaranga asigara singaya? Nicyo uzacyura umva nyine. Ndabizi kandi hari umunsi nzaza nababaye tugaserera. Userera nande? Mukecuru Ya. inyota iranyishe n'imvune iranyishe. Ya, enda mwana wanjye. Ntayanywa. Kandi wacyana usigaye umenyera. Indome. Wibuka ko ndi mukuru wawe. Niba uri mukuru wanjye se. Mukecuru ngikubita. Data mukecuru reka njyewe ntabwo nabyemera. Njyewe niyicarire va mu nzira njyewe niyicarire cyangwa umbwire nserere va mu nzira. Guserera nanjye se mukecuru mwambura ino nkoni. Va mu nzira. Mwambura ino nkoni. Va mu nzira cyangwa njyewe ngo hoze wacu va mu nzira nzajya. Ni wowe nyamukuru icara mwana wanjye. Yicara. Nzajya nirirwa nkina nahirira inka mvunika. Umwana mukuru. Nanjye ndanywa. Ugira icyubahiro. Umwaza iyo. Sutama aho ngaho cyangwa umve imbere wa kirumbo. Shaka kurya ikigori cyanjye se. Ubihorere. Ubundi sinarwanira ibigori n'abarumuna banjye ariko ujye wibuka ko mba nagiye guhinga usigaye uryamye. Hari umunsi nzaguhenura mu Si buriri. wowe mukuru. Umunsi nzakuvana mu buriri nibwo uzabona yuko Inde nababaye. havana? Yewe njye nkwirirwa nkwingingira kugira ngo Mukora nawe mujye mumureka bye mwebwe mwe kuri. Mujye mumureka bye we. Ajye se ajye si ukujya ni uguhamba ubundi ubona. Oya. Mundeke umwana arye. Ajye. Oya ko. Twebwe se tureke kurya. Umva tuye kiriya kiba kandi bari haravugira inka. Mvugire inka se arahanze amahamba nk'uwahanzweho wagira ngo ari mu mpigane ngeze nzamere nka. Inka n'umwana mwiza wanejeje. Aho abana babi babada nyine. Komera mubyeyi wangabiye igaju, komera mubyeyi wangabiye sine, komera mubyeyi wampaye ikibamba nkakijyana gusaba umugeni, komera mama wambyaye ukandera nkaba nkuze kano kanya nkaba nsigaye ndi umugabo. Umugabo mbwa umugabo abagabo. Nta mugabo mbwa. Uraho mama wampaye ukangabira ukandera ngakura ukantoza umuco. Ako se wowe wasomye ugahereza mukecuru iyo nzoga niya? Mureke mwihorere mwihorere. Inzara se. Mwihorere arongera mwindi mwihorere arajya. Ndahanze se se wowe wamye nk'unagira Mwihorere ikigori. rwose nanywe arashyira. Cece ahubwo ndabona iki kirumuna cyanjye cyanayimazemo. Yewe rata agashiki kanjye gera hino nkubwire. Ubwo wasanga ka Ngiye kugutuma ugende uzanire mukecuru. Agacupa umuzanira kandi kagage yinywere, dore aya ni amasaka n'imbuto y'umwami. Ubundi ubanguke. Ese wowe wagiye uzana ni utembereza ukageza n'aha? Nirire ndashonje, dore imvune ziba zanyishe mba mvuye kwahira. Ariko noneho nanjye muri amasomo. Mujye muteka, mujye mukore. Wowe ndaza kukugurira irinda, akira ijana ujye kubanza ugurira irindazi. Ugura irindazi urirya kino kirumuna cyanjye ukinotse, ndetse ugure amandazi abiri. N'ubundi nurangiza n'abiri turi babiri rimwe turarigabana. Ariko banza ureke gatoya, banza ugende uhita uzanira mukecuru. Wamaye ubusambo gira ndabuzi shawa cyane. Mfasha ntusome wongeye kugutuma ujye kuzanira mukecuru ikigage yinywere. Ese wasoma? Oya, nta mwana unywa inzoga kirazira. Umuhe dore inzoga yanjye yayinyweye kare ntayishubire. Mundekere inzoga yanjye njye nyinywa narababyaye. Genda uzanire mukecuru inzoga y'inywere. Erega mukecuru nubwo jyewe mba mvunika nahira, ariko nzirikana ko ukeneye n'akantu koko. N'iki ngiki se ngo ndakijyana? Genda nta inzoga za genda uzanire mukecuru inzoga y'inywere. Genda baguhe nduzane. Wowe buri kanya amafaranga uba ufite. Yewe mubyeyi wambyaye ukandera ukantoza umuco w'Abanyarwanda. W'ibirara ikirara uwo niwo nzakurana, nzajya mpora nkuba, nzakubahiriza. Nzajya mbyuka kare mu gitondo cya kare, nzajya nahira ubwatsi nge guhinga ibijumba. Uzaguma mu nkomere nkatsi. Ibijumba nibyo byareze abana ba hano iwacu muri Nyaruguru. Koko ibirayi n'ibigori birera, nkagira kirumuna cyanjye kikitwara nk'igisambu. Igisambo ni wowe. Kikarya gusha. Kirarya ibigori nk'icyahanzweho kandi kiratoroka mu gitondo kikajya gushakisha. Ubundi wowe nta kuntu wajya worohamo. Amasafuriya yose cyarayamaze kiyatoborera kiyamanura ku rusenge. Waretse kunse. Mpora nkibwira kikabura ubwenge kikanga kumva nkakireka. Ikomerere mawe wambyaye ukandera. Nyoko wamuge akareka kunse. Nuko mwana wanjye kera baravugaga ngo umubyeyi ni ukubyara akaguhija, akagira beza akagira n'ababi. Ubwo umwana mwiza wanejeje. Nyoko kuyita rwose pe yutangiye. Wagereka kuvugira muri mama akabanza so wagiye uceceka nkapfu. Ubwo mubi no bababaza nyina. Ubwo mwana muba azababaza nyina umwiza nejeje. Komera mvura yanjye. Mpore nyakubyara gahoro uhetse mubyeyi ni ukuri mama. Yewe nzajya nkubaha pe. Komera mvura yanjye. Nzankubaha ubwatsi mbwahire mbyuke njye guhinga kugira ngo iki kirumuna cyanjye kijye gihora kibona ibyo cyoreza. Cyoreza se ngende cyoreza. Ariko ubundi ariko wari wabona umuntu naserera. Utazabona ngo nukuri mukuru wanjye ushake kubikora. None kuba ndi mukuru wawe urabizi cyangwa ntabyo uzi? Nabimenyaga ngo nta nubwo ugomba gutinya ko nyine ndi mukuru wawe, ukwiye kujya wirirwa ushyogoranya nanjye. Ushyogoranya nanjye ntiturakombe rimwe. Kandi yewe nagukubita. Ukubitane. Reka nze mbonane nawe. Reka nkubwire cyane. Jewe nagukubita akantu nkawe kaba kaka. Mama jewe kano karumuna kangiye kugakubita kamaze iminsi kamenyera. Nimba mbyuka nkajya gutema icyarire, nkatema ubwatsi, ngafata isuka nkajya guhinga, ugasigara uhennye mu buriri nkaho utagira imbaraga zo kubyuka ngo ukore. Ese ubundi ubwo amaherezo ubona azaba ya? Uzavamo umugabo witeza imbere, uzahora uri ikirumbo cy'ikigwari, amaherezo yawe azaba ya? Ikigwari ni wowe utazi kugera mu kabari. Ubundi wari wabona umuntu ugena kubise wawe. Ngwino hano wacu. Izi nka ntabwo nasize nkubwiye ngo ujye kuzahirira ubwatsi wowe. Ntabyo nakubwiye. Ntabyo nakubwiye ngo ujye kwahira ubwatsi. Ntabwo nakubwiye ngo ujye. Niba ngusaba kujya kwahira ubwatsi ukirirwa mu rugo nta kintu ukora, ngo uzajya wirirwa ujya gusa, nzajya mva kwahira ubwatsi njye no gutora inkwi. Guma hamwe mbanza uvugane nanjye. Mvugana nawe se ngiye mvugana. Niwanga ndakumena. Wemera ko ndi mukuru wawe cyangwa ntabyo? Niba uri wasumaze iki? Niba ntacyo maze. Reba ubwatsi mba navuye kwahira. Reba icyarire mba navuye kwahira. Wowe usigara ukora icyanga. Nzagabana nyinshi nyine kubera ko ngiye mfite ubwenge. Niba mba nabikoze ngashimisha mukecuru wacu, umubyeyi akaba abona ari aho ngaho nta kibazo. Njye nahiye ubwatsi natemye icyarire navuye guhinga. Wasigaye ukora iki? Wasigaye ukora iki? Nta kintu na kimwe wasigaye ukora, ahubwo jyewe ndashaka. Ndi kukibaza impamvu. Ndi kukibaza impamvu. Njye ndashaka kumenya impamvu. Nimba nkibwiye ngo nikijye kwahira ubwatsi, Kigasigara kiryama. Nkaza ngasanga inka zashonje. Namara gusanga inka zashonze nkajya Ako njyewe wande. Guma hasi ubanza uvugane nanjye. Basi ndaguha ku kigori. Nta kigori, ibigori ninjye mba nabihinze. Guma hamwe. Wande. Ibi inka ntago inka yari. Inka yari. Tuvuye kwahira. None wowe wasigaye ukora iki? Nasigaye ku rugo. Wasigaye ku rugo wowe, wasigaye ku rugo nta kintu warukozemo. None se mwaba. Bose Ceceka. Ntimwakwemera. Mubwira ndeka. Nge nabyemera. Mukecuru. Nande. Mama umbabariye nkabanza nkagikozamo nk'inshi nk'eshatu. Umbwira so nge nta kintu cyo kumbwira. Ye wagiye guca cyari nsigara ku rugo. Wowe usigara ku rugo ubundi wumva amaherezo yawe azaba yahe. Wande. Jewe ntago nshaka kujya mpora mpanganye nawe. None se wande. Jewe gute nkubwira ngo ujye kwahira ubwatsi warangiza ngo nzajya nahira ubwatsi nteme icyarire ngiye guhinga. Ubu mukanya urambwira ngo ninjye gukura n'ibijumba nze mbiteke. None se sinasigaye ku rugo nanjye ndabicaniye. Wasigaye ku rugo ukora iki kintu wakoze kigaragara nanjye ndabiteka. Njye kubikora nawe ubiteka. Ndabiteka. Njye kubikora nawe ubiteka. Reka nze ngende kubikura nindangiza kubikura nze nanabiteke nubona ubiri. Ntungaye. Ndabijyaho sha. Ntabyurya. Akubundi sha. Kucyumenyera wa muginga. Buri munsi njye nkwinginga wa gicucu. Njye nkwinginga buri munsi. Njye nzagushyiramo bibona. Njye nzagushyiramo bibone wa muginga. Nzagushyiramo bibone wowe. Yewe nzagushyiramo bibone wa mukaritasi. Njye nakumena kujya mpora nkwinginga wanga kumva. Reka ngakubite n'ubutanga kazamenye. Saba mukuru wawe imbabazi. Ntago njye nshaka kuzamenye. Vuga uti ngusabye imbabazi. Ntago nshaka kuzamenye. Ntago mbishaka. Ngamaze iminsi kansuzugura. Mukuru wawe uti ngusabye imbabazi wamashe. Reka ngakubite. Reka ngusabye imbabazi. Nanjye nakureka. Mbanze nkacyatuze. N'ubutaha ntikazamenye. Kano kagore. Uri munsi y'ingingo kumva igihe nahereye nkubwira utumva wa muginga we. Nta soni wowe ujya wirirwa umenyera wa muginga we buri munsi nkubwira utumva. Wowe Yewe nzagukubita ubibona. Buri munsi njye mpora nkwinginga wa muginga utanyumva uba wumva ko ndi mukuru wawe sha. Ujya wemera ko ndi mukuru wawe cyangwa byakunaniye kunyumva. Njye nzajye ngucyatu wa muginga. Toreka nkireka kimve imbere none kimwe kirantesha umutwe. Reka nkubwire mwana wanjye. Kera umwana w'imfura yabaga ari umwana mukuru akamera nka se n'umuntu abe bakamwubaha. Njyewe wambese kandi njyewe none dore aragukubise musaba imbabazi aguha imbabazi. Njyewe ntabwo namusaba imbabazi amaze kunkubita. Njyewe kandi umva njyewe noneho turabonana. Arankubita se arankubita njyewe ari inkono yiwe nakozemo. Turagwana nyine. Nimwongera kugwana ndabavuma. Umuvume warimo nkubita. Oya ndavuma wowe kuko ndabona ari wowe urakaye kandi ari wowe murumuna we. Iki kibazo wagituye nawe ukabyuka unywera inzoga. Njyewe se nanjye narasigaye ku rugo. Wasigaye ku rugo se ibishyimbo biriho birabira. Wateke? Natetse se. Nabiteke. Ma wasigaye ku rugo gusigara ku rugo n'uwagiye kwahira muri kimwe se. Usigara unywera inzoga. Yakoze kwahira nyina nawe arimo aranywa inzoga. Ariko none musaba imbabazi ni mukuru wawe. Nanjye mpamvu inzoga ndateka nyo. Nta nzoga nguha wanje gusaba mukuru wawe imbabazi. Musaba imbabazi urama ku nzoga. Musaba imbabazi nta mwana unywa inzoga. Musaba imbabazi ndaguha. Nambabare. Narakwinginze urananira. Ugomba guca bugufi. Ubu ngubu iyo witwara neza. Nanjye gukaraba nkambara ngo nkahita nkujyana ahantu bakaguha icupa. None umaze kumera ibyanwa bidafite umumaro ariko nuko nyine mbona wagira ngo n'ubundi mureke. Ako se wowe waretse aho ngaho gusa ntukamenyere ndi mukuru wawe. Ako nawe ntuzamenyere ngo nuko ndi murumuna wawe. Icyo uracyumva ndi mukuru wawe. Ako nanjye ndi murumuna wawe ntago wamenyera uko ubonye. Wabyumvise kuri murumuna wanjye. Kese wazabyitwaza. Nyubaha. Niba utanyubashye wawe uri murumuna we. Uyu ni wowe umukurikira, mwubahe. Niba aza agasanga wicaye ku katebe, haguruka umubishe. Nahicaye ari he? Mba nahicaye se yagiye, naho nzahaguruka. Harimo yijemba yijemba. Ndakwinginga ukanga yasanga kunywa. Wicaye ugakomeza Nimusanga mu rugo kwicara, rwiwe ufate azampagurutsa, ariko n'umusubizo. se twese hano turi iwacu, twese Ariko turenze naho intoki muri amashyiga iwanyu, ajya hama hamwe abana bakuru ntazashake n'abato kutukura nanjye. Barubahana Yewe iyo kandi bari nkubwiye iwabo. ngo jya kwera ubwatsi Ako jya umbwira utantunga intoki. Ariko se buri munsi nzajya mpora mpanganye nawe? Ariko nta Urumva kuntu ushaka ko wambwira, tujya duhora duhanganye? nta kuntu wambwira utantunze intoki. Ye baba tata, urumva ushaka ko tujya duhora duhanganye? Guhangana, mwiguma guhangana abana banjye, nimukiranuke. Mukecuru, kibwire kimve mu maso, ugiye guhora mpanganye na mukuru wanjye birananiye. Wabyaye uwo ari we wese yarabyaye nkanjye, uba afite ingorane. Kera umubyeyi yabyaraga abana uko bakurikirana bakubahana kuzageza ku muhererezi. None abubu dore barahangana. Ko ari wowe mukuru she, ubaha barumuna bawe nawe bakubaha, ntubashye murumuna wawe. Murumuna wanjye aransuzugura. Soma ngufatiye. Kajya gasoma gafatiye kagabanya umururumba kw'iyo nzoga ntikayigura. Ariko se ubundi?